Mu kinyarwanda cyacu dukunda, ururimi rwacu nk'umuco uduhuza nk'abanyarwanda, tujya dukunda kuvuga ko nta nduru ijya ivugira ubusa imusozi. Aya magambo ni amagambo akunze kuvugwaho cyane mu gihe hari ibintu abantu batangaje nyamara ntibize guhabwa agaciro, nyuma yaho bikaza kugaragaza ko ibyo bintu koko byari bifite agaciro cyangwa se byari bifite impamvu yabyo. Bakavuga ko nta nduru ivugira ubusa imisozi. Nyemerera gatoya nk'amasegonda nka 30 cyangwa se 10 tubanze turebe aka video, ntabwo ari karekare cyane, noneho ndahita ngaruka tuganire ku iyi video, ariko nawe ntibize kukubuza kugira icyo utekereza ku bijyanye n'iyi video. Icyo utekereza rero nta handi uri bukimbwirire usibye muri comment section, unyandikire umbwire uti nyamara koko mu by'ukuri ibi bintu nubwo tubikerensa cyangwa se tukabifata mu buryo bundi, ariko ibi bintu twakabaye tubiha umwanya kubera ko nituguma kubirebekera gutya, nituguma kubifata nk'aho atari ibyacu, tuzisanga twamaze kugera ahandi hantu. Ako ka video rero nta kandi ni aka ngaka, nyemerera gato tubanze tukarebe. Ariko reka nkubaze, wankandiye flow? Niba utarayikanda binkorere duhite tureba video. Ko hari abantu benshi batatabaye Karasira Aimable ariko bifuza kumenya cyangwa se bifuzaga kumenya uko igikorwa cyagenze muri rusange. Ubu mubona ari abasore mubona bambaye ingofero zireba inyuma, bariya bari mu kazi. Abo bari mu kazi, murabona ko bambaye uniform. Kera barazaga umuntu ntabamenye, ariko uyu munsi bisigaye byoroshye rwose kubona babahungu. Buriya bariya ni n'abakomando bazi kwiruka, aho biruka bariruka, aho bagenda gake bakagenda gake, ariko nabo bajye bihishira. Kwirimba ukambara ingofero uyirebesheje inyuma, shefu we, koko n'uwaba ari impumyi yahita ubona ko utari kumwe n'abandi. Ariko ubu ni sawa, hari uwuhungabanyije umutekano hano, wareba uko intama zambarwa. Ntabwo ari aba gusa, hari n'abandi. Bivuze ngo nawe 50 60 nka 20 ni babahungu nyine. Bamwe baba bafite ibiturika n'ibidaturika, ariko nibyo ni umutekano. Nanjye navuga ntibiraza kugenda gute, n'uriye umenya ari we twahereye kare turi kumwe rwose, ari mu kazi, mu nyungu z'igihugu, mu mutekano rusange. Bagomba gukora akazi, kuko umuntu ashobora gufata itafari akari inkubita bamusamira hejuru. Hapo natinya nubwo ari bake, muri bake. Ngira ngo nkuko mubyiboneye rero, uyu mugabo ntabwo ari mushyashya kuri mwe. Uyu mugabo akaba ari umunyamakuru witwa Nkundineza Jean Paul. Uyu Nkundineza Jean Paul ni umugabo wagiye ugarukwaho cyane ku bijyanye n'inkuru atangaza, bivuga ko ashobora kuba ari umwe mu batanga amakuru mu bo twita ibigarasha cyangwa se mu banzi b'igihugu. Uyu mugabo rero aho ngaha yarahagaze, akaba hari ku irimbi ubwo bashyinguraga umugabo witwa Karasira Aimable. Uyu Aimable akaba yaraherutse kwitaba Imana ejo bundi azize gufata imiti irengeje urugero, bikamuviramo kwitaba Imana ubwo yari ku munsi we wo gutaha cyangwa se wo gusoza igifungo yarasoje cy'imyaka 5. Aha rero Nkundineza mu by'ukuri ukuntu yatangazaga aya makuru, ngewe nkoresheje ubwenge buke bwanjye mfite, ngewe ndabona bisa nkaho hari uburyo yarimo ari communique n'abandi bantu, kuko niba avuga ngo nuriya niwe nabariya twari turi kumwe nabo nibo, nuriya wambaye imveri, ariko ngo nubwo mutakwihishira, nubwo mutagaragaza ko, nubwo mutamushaka kugaragaza ko muri kumwe n'abandi muri gikorwa cyo gushyingura, basi nimwana kwambara ingofero neza. Uko byasa kose rero communication yiwe bisa nkaho yagaragaza ko hari abandi bantu bakabaye bari kumenya ayo makuru, kugira ngo nabo baze kubasha kugira ibyo bari buze gutangaza. Ngira ngo mujya mubibona kenshi kuri imihanda, hari inkuru nyinshi zigenda zitambuka ukumva ngo umuntu ari gutangaza amakuru muri quartier nkaho yari ahari. Nta handi aba yayakuye hano ku byatangajwe abantu babigize ko ari bya bindi bisanzwe, nyamara bikaza kugaragaza ko uwo muntu ari we uri communique n'abo bantu. Aha rero ngira ngo ibi bintu bikimara gutangazwa gutya, uwitwa Magashi nawe ntabwo yahise yicara, nawe yahise afata, nawe ubwo yahise ajya kuri mikoro, ariko ntabwo yagiyeho, ubwo barazimutunze. Ubwo ndavuga ku munsi w'urubanza rwa Ndahiro Valens Papi, ubwo Ndahiro Valens Papi yaravuye kuburana, Magashi yahuye n'icyo nakwita nka press conference, yahuye n'abanyamakuru menshi, noneho bakomeza ku kiganiro bamubaza ku bijyanye na Jean Paul Nkundineza. We amagambo ye yagize, yaragarutse yavuze ko Nkundineza Jean Paul ari indaya ya Victoire, cyangwa se ari inshoreke, cyangwa se ari umwinjira wa Victoire Ingabire.
aya magambo akaba yarayavuze ndetse akanababaza cyane uyu mugabo witwa Nkundineza Jean Paul, ndetse bigaragara ko ashobora kuba yamaze no gushyira ikirego mu rukiko cyangwa se mu rubanza kugira ngo uyu witwa Magashi nawe abazwe kwa aya magambo. Nk'uko natangiye nkubaza rero, wowe ubonye iyi videwo, iyi videwo wowe uyitekerejeho iki? Nicyo uri kubona muri iyi videwo? Ndavuga iya Nkundineza Jean Paul, nicyo uri kuyibonamo? Ese uri kubona iyi nkuru arimo arayikora mu buhe buryo? Ese uri kubona amakuru ari kuyata? Ese ari gutanga amakuru cyangwa ari gukora inkuru nk'umunyamakuru? Nyemerera duhure gato muri komanteri ubundi umbwire. Mbwira uti nyamara Nkundineza Jean Paul arimo neza, cyangwa se nyamara Nkundineza Jean Paul turi kumushidikanyaho ariko hari abandi bantu bari gukorana. Njyewe rero nitwa Ndiho. Niba utaramfollowinga, niba utaranakanda subscribe kuri YouTube channel nawe ni Ndiho official, naho nyarukirayo tugiye durushaho kuganira. Muranyihanganira ijwi ntabwo iri gusohoka neza kubera ko mu mihogo numva nazi ukuntu umeze, ariko ubutaha turi kumwe kandi nizere ko ibintu ari amahoro cyane. Duhure muri komanteri nawe mbwira.